Nongeye guha ikaze kuri YouTube channel. Uyu mwanya rero tukaba tugiye kurebera hamwe inkomoko y'amatiku ari hagati ya Yampano ndetse na Bruce Melody. Iby'abahanzi wakibaza bimeze gute, byifashe gute, byatangiye gute, niki cyabiteye kugira abahanzi bahure mu muziki ntibe bavuga rumwe, yewe banavuga yuko nta kintu na kimwe cyabahuza uretse yuko umwe yitwa umuhanzi undi akita umuhanzi, ariko bavuga yuko batanasangira ku meza amwe. Ese byatangiye gute? Niki cyabiteye kugira aba bahanzi bombi babe batabasha guhuza, ahubwo bangane urunuka ku mpande zombi? Uyu muhanzi Yampano, ngira ngo ntawe utararebye ikiganiro yakoze kuri TV Rwanda, ikiganiro cyarebwe ku rwego rwo hejuru. Uyu muhanzi Yampano avuga yuko atazi Bruce Melody ndetse adateganya no kumumenya. Ibi ngibi ukaba ugiye kubisobanukirwa akantu ku kandi, unamenya ikintu cyatumye Yampano yihakana Bruce Melody, umenye inkomoko y'umwuka mubi hagati y'uyu muhanzi uri kuzamuka muri muzika nyarwanda Yampano. Sinavuga yuko ari kuzamuka, ahubwo yamaze kuzamuka mu muziki nyarwanda. Nimba koko mwabahanzi bombi harimo umwe ukunda bya nyabyo, usige izina rye muri comment, kandi nimba unabakunda bombi nabyo usige izina muri comment ko ubakunda bombi, ukande like kuri iki kiganiro kugira ngo tujye tubonana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye, unakande subscribe kugira dukomeze twagure umuryango mugari wa Rwandan Future. Kuko mubizi rero, reka tubanze duhere ku ruhande rw'uyu muhanzi Yampano. Uyu muhanzi Yampano ni umusore uri kuzamuka muri muzika nyarwanda ku buryo bwiza cyane bugaragarira buri umwe wese kandi buri umwe wese atatindaho. Uyu musore Yampano ni umusore rwose uri kuvugisha abatari bake amagambo hirya no hino, bitewe n'uburyo ibikorwa by'uyu musore birimo byirukanka ku muvuduko uhambaye cyane. Uyu ni umusore rero uherutse gukorana igitaramo na The Ben muri BK Arena, igitaramo cyamwandikiye amateka nubwo kitari ikiwe, gusa yatanze show ku bakunzi biwe, bamugaragariza urukundo, bamwereka yuko bamwishimiye. Iki gitaramo rero, uyu musore Yampano yari afite iminota itarenze 5 cyangwa se 7, gusa muri iyo minota yari afite yayibyaje umusaruro ku rwego rwo hejuru, agaragariza abafana biwe igikorwa cye, n'abafana be bamwereka urukundo rwiwe. Gusa uyu Yampano byaramutunguye. Nyuma y'iki gitaramo rero uyu musore Yampano yitabiriye cya Mugisha Benjamin wamamaye muri muzika nyarwanda nka The Ben, nibwo yavuye muri iki gitaramo ahita yerekeza mu kiganiro kuri TV Rwanda. Mbere y'uko ajya muri iki kiganiro cyo kuri televiziyo Rwanda ya YouTube yitwa TV Rwanda, yari yabanje gukora ikiganiro ku Nyarwanda TV. Icyo kiganiro cyo yagikoze akiri no mu gitaramo cya The Ben. Ngira ni ikiganiro mwarebye muri benshi, ikiganiro cyarebwe ku buryo kimaze kurebwa n'abasaga 200,000 by'aba viewers. Njye urumva uburyo ari abantu benshi cyane. Uyu musore rero Yampano, ubwo yavaga muri iki kiganiro bukeye bwaho yaraye avuye mu gitaramo cya The Ben, nibwo yajyaga kuri TV Rwanda akoraho ikiganiro cyarebwe ku rwego rwo hejuru. Muri icyo kiganiro uyu musore Yampano nibwo yakozemo agashya, bamubaza ibye na Bruce Melody, uyu musore rwose arabikarara, avuga yuko atazi uyu musore Bruce Melody, avuga yuko amwumva gutyo gutyo biri aho. Reka noneho turebere hamwe inkomoko yabyo byose y'amatiku y'aba bombi, Yampano ndetse na Bruce Melody, ikintu gituma buri umwe wese yihakana undi, n'undi akaza akihakana undi, akavuga yuko ntacyo amuziho. Uyu Bruce Melody rero, ngira ngo mwarebye ikiganiro yakoze kwa Miyayi Empire. Uyu Bruce Melody avuga yuko abana bakiri kuzamuka muri muzika nyarwanda baba bafite ubujiji bwinshi cyane mu mutwe wabo. Kimwe mu byateye uyu Bruce Melody kuvuga aya magambo ni uko uyu Bruce Melody, intandaro ya byose, umwuka mubi w'aba bombi ahantu waturutse, uyu musore Yampano ubundi bivugwa yuko yasabye Bruce Melody collabo, amusaba ko bakorana indirimbo, uyu Bruce Melody akamwihakana, akamubwira ngo reka reka, njye nawe ntabwo twakorana indirimbo, abana bakiri kuzamuka muri muzika nyarwanda baba bafite amazi mu mutwe, niko nabivuga. Uyu Bruce Melody yariye uyu musore wacu Yampano sini. Nyuma yaho rero uyu Bruce Melody. Yaje gukora ikiganiro kwa Miyayi Empire. Ni ikiganiro cyarebwe cyane ku buryo kimaze kurebwa n'327,000 by'aba viewers. Ikiganiro yakoze avuga kuri Yampano, avuga impamvu yamwimye collabo. Uyu Bruce Melody avuga yuko kimwe mu mpamvu zatumye yima uyu muhanzi Yampano collabo ari uko abahanzi bakiri bashyashya mu muziki nyarwanda baba bafite ubugoryi bwinshi, si no mu muziki nyarwanda ahubwo ni ku isi yose. Cyane yuko ubwo uyu musore Yampano yasabaga uyu Bruce Melody collabo, navuga yuko yari ataragera ku rwego rushimishije, urwego ruhambaye ku buryo yakorana na Bruce Melody. Gusa yari ari kumenyekana, ibikorwa byiwe bigenda bizamuka gake gakeya umunsi ku wundi. Uwo munsi rero ubwo Bruce Melody yakoraga iki kiganiro, ni ikiganiro abantu benshi barebye bikabatungura. Uyu Bruce Melody avuga yuko Yampano afite ubugoryi bwinshi mu mutwe wiwe, ndetse amwihakana ku rwego rwo hejuru, avuga yuko nta mpamvu yo guhereza umwana ukiri kuzamuka collabo mu muziki. Ibi ngibi byabaje uyu muhanzi Yampano koko, uburyo Bruce Melody yavuze ngo ntabwo bakorana indirimbo, hanyuma akajya no gutanga ikiganiro kwa Murindahabi Irene avuga yuko uyu muhanzi Yampano ukiri kuzamuka mu muziki nyarwanda nawe mu mutwe we afite ubujiji. Ibi ngibi rero ni ibintu bitanejeje uno muhanzi Yampano, ku buryo uyu muhanzi Yampano yaje kujya gukora igitaramo nawe kwa The Ben, igitaramo akubakiramo amateka, hanyuma nawe yaza gukora ikiganiro kuri TV Rwanda akavuga ngo uyu musore Bruce Melody ntabwo amuzi, amwumva yuko nk'uko abandi yumva bamuvuga, nta nubwo barigera bahura na rimwe. Uyu musore Yampano yaramwihakanye nawe ku mugaragaro, abantu bose babireba, buri umwe wese rwose arabyumva uburyo uyu Yampano yihakanye Bruce Melody ku mugaragaro. Uyu musore wa Bruce Melody ngira muramuzi, ni umusore ufite izina rihambaye hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, umusore wambaye muri muzika nyarwanda, ku buryo uyu musore ari mu bahanzi batanu bafite umuziki ukunzwe hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, yewe YouTube channel zabo zarebwe cyane kurusha abandi. Uyu Bruce Melody aza ku mwanya wa gatanu mu bahanzi batanu ibihangano byabo byarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube kurusha abandi. Uyu musore Bruce Melody rero ngira murabizi, afite alubumu yise Generation Carrefour. Ni alubumu rwose iri kwandika amateka hirya no hino, iri kumukorera ibikorwa bidasanzwe, alubumu iri kwishimirwa n'abatari bakeya. Ni alubumu yamukoreye udushya twinshi dutandukanye, yamushyize ku rundi rwego. Kuva yasohora iyo alubumu yahise ajya mu bahanzi batanu barebwe cyane, ibihangano byabo byarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda. Ibyo byose rero ni alubumu yiwe yasohoye yise Carrefour Generation yabimukoreye. Bruce Melody ni alubumu yasohoye iriho indirimbo 17 ndetse n'indirimbo eshatu z'inyongezo. Urumva yuko ni alubumu iriho igikorwa kandi gihambaye, igikorwa cyishimiwe n'abatari bakeya. Uyu musore wacu rero Bruce Melody, ni uko nguko iby'aba bombi byatangiye kutavuga rumwe hagati yabo, yaba uyu Yampano ndetse na Bruce Melody. Umwuka mubi ni uko nguko watangiye, kugeza ubu ngubu ndewe ntabwo aba bahuza. Iyo niyo ntandaro y'amatiku y'aba bahanzi bombi, Yampano ndetse na Bruce Melody. Nuko ibyabo byatangiye, umwe yima undi collabo, uyu Bruce Melody yima Yampano collabo, hanyuma uyu Yampano nawe rwose yajya gukora ikiganiro nakagaragaza yuko atamuzi, ataranahura nawe na rimwe. Uyu Yampano rero nawe ngira muramuzi, ni umuhanzi ubu ngubu uhagaze neza mu muziki nyarwanda, afite indirimbo imaze kurebwa na miliyoni 2 z'abantu ku rubuga rwa YouTube, indirimbo yise ngo ni indirimbo rwose iri guca ibintu hirya no hino hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, indirimbo iri kurebwa n'abatari bakeya mw'iyi minsi, indirimbo iri gukora ku mitima y'abari kwinjira mu rukundo bose, yewe n'abafite abakunzi babo. Ni indirimbo rwose iri gufasha buri umwe wese ku giti cyiwe, yewe n'umukunzi yayitura. Indi ni indirimbo yise ngo. Indirimbo koko iri kumwandikira amateka mu minsi, indirimbo imaze kurebwa n'abasaga miliyoni 2 nk'uko nabikubwiye. Uyu musore Yampano rero ni umusore rwose yamaze kwizeza abafana biwe yuko vuba aha ngaha agiye gusohorana indirimbo na The Ben. Ngira ni ibintu mwakunze kumva hirya no hino biri kugenda bicicikana, avuga yuko we na Ben cyangwa se The Ben vuba aha ngaha bagiye gusohora indirimbo. Ngira mwamaze kumva intandaro y'aba bombi, inkomoko y'umwuka mubi hagati yabo bombi nuko umwe yimye undi collabo, undi bikamubabaza, hanyuma ntibongera kuvuga rumwe. Umwe yihakanye undi ubwo yajyaga kuri Mia Empire, uwo ni Bruce Melody, avuga yuko atazi uyu Yampano, ari umwana ukizamuka mu muziki, afite amazi mu mutwe. Hanyuma uyu Yampano nawe yajya gukora ikiganiro kuri Televiziyo Rwanda, nawe akihakana Bruce Melody. Kamubwira ukomeze ugire ibihe byiza. Rero uracyari kuri Ni Rwanda ni Future, kora subscribe tujye duhora mu biganiro bigiye bitandukanye.